Twamusuye rero. Ndimbati se katakoma yagiye. Ndimbati ntawe. Iyi aba yagiye gushaka ibirayi by'abana. Iyi yagiye gushaka ibirayi by'abana. None iyo umurebye kuntu akina, ubona akina neza. Wowe byakira ute gukina kwe? Nanjye birashimisha. Ubusanzwe se mu rugo abameze ate? Mu rugo tumuzi kuba tumwita Ndimbati nyine. Izina ryarahindutse. Ubusanzwe yitwa nte? Itwihoreye. Uwihoreye? Mustafa. Ndimbati ryaramufashe. Ndimbati ryaramufashe natwe iyo tubonwagara. Aba ubona se ubusanzwe se nk'umuntu mwabanye biragaragara ko mutari batoya mukuzemo. Mumaranye nk'igihe kingana iki? Mariya myinshi. Nk'ingahe? 24. Noneho usa nk'umutubwira. Muri iyo myaka byanze bikunzura munsi. Mutubwireho. Iyo donko mu mibereho ye uburyo ubona akina ibintu ushobora no kumwitira ukaba wavuga uti Ndimbati wenda agira amahane n'urugero mu busanzwe hari ukuntu umuntu akina ibintu ariko wajya kureba ugasanga abantu nka ko bamufashe noneho wowe tubwire reality ye ukuri kwe buriya abantu nk'uko mwamwise Ndimbati hari n'abamwitirira biriya bintu bye uko akina hari ababimwitirira akaba yambona agahita amubona muri ya shusho yo muri filimi turajyanwa noneho wowe mutubwire mu buryo busanzwe mu rugo n'ishusho ya filimi atari mbi kuri we nk'uko iryo zina ryamuhamye nyine ubona ari Ndimbati nyine usanga abantu bamubaza bati iryo ni izina Ndimbati ryavuye he kandi ukabona riramubereye Ndimbati rimubereye nta kibazo naho mu shusho ye wenda biriya bavuga ngo byaramunaniye abandi bati ko hariya cyane buriya no mu rugo nuriya cyane oya ni ibisanzwe biba ari ibisanzwe nta murundi batari si umunyamahane si umusinzi nta ngeso mbagira no mu baturanyi ntabwo dutuye n'aho twatuye n'aho twageze kandi ubona ashaka kuba nko muri sosiyete y'abantu bose bakamubona ahantu ageze bamutera nk'uko umuyobozi aho twari tuye ari umuyobozi amasosiyasiyo menshi yagiye akuramo yagiye aho umuyobozi n'ahantu twari ahageze bahita bamutera nk'uko umuyobozi ubu ni umuyobozi w'iki ni muze w'umuyobozi koperative ntabwo ari perezida ahubwo ni umu ujya kubika amafaranga wawe ubwo ni trezoriye umubitsi wese ntabwo ujya ugerageza gukina filime yewe kubera ikizi wenda nyewe ntabwo bindi mu maso umwana ubona uzamukurikiza mu bana ubona azamukurikiza umukobwa yari yabigerageza se hari igihe wajyana yarabigerageje inshuro nyinshi ubona ko afite iyo mpano nawe mufitanye abana bangahe dufite abakobwa batatu noneho tubwire ikintu Ndimbati akunda si yuko ari bimwe mwabyibariza ari nge mwabibaza oya turagiye mufasha mu biryo se yaba mu biryo yaba mu mico kunywa mbese ubona mu mico ye akunda iki mu mico ye byose hafi ntacyo yanga keretse imvange imvange arasobanutse twatetse imvange rwose aravuga ati rwose ntabwo ndeba naho mukunywa ntakunda inzoga akunda kunywa amazi inzoga ntazikunda muri make kuko kuva tubona amazi ndamubona yanasinze n'iyo anywe yagiye mu gakungwera kuriya abana n'abandi ntashobora kureza n'icupa rimwe kakandi katuka kwa sikuru kato ntajya kamara urumva rero ntakunda inzoga kandi yazinyweye nyuma nabwo agiye muri aya masosiyete z'amafilime ubundi nawe yiza kubona inzoga
ukora iki usanzwe hanyuma tugusanze hano ni mu mudugudu mwajemo tukagira ngo tubwire noneho nyuma yo kuza aho mwavuye mukaza hano ubu ngubu bimeze bite sinahasebye wenda kubera ko twahawara igihe kinini ariko twahoraga dufite ubwoba imvura yaragwaga tugasohoka tukareba hasi hepfo hari ruhurura hejuru hari umusozi ukumva ko nuri hejuru yawe azahubaho rwose hari ntabwo hari heza mu by'ukuri nubwo twari dufite amazu dukodesha abantu babagamo ariko ntabwo hari heza nta n'uburambe burya hari ikintu bakora gifite uburambe hari icyo akora kidafite uburambe ntabwo rero hari nta burambe twari tuhafite ubona ari iki muri kwishimira hano hari umuseke tumaze iyo utakwishimira ni iki icya mbere cyo mvanye ubwogo matega imodoka ikageza hariya imvura yaguye sinahura n'icyondo ikindi cya kabiri mva imvura ntigwa ngo urebe hanze ngo imvura ngo ndi bugende noneho cyangwa ndasanga umwana yagiye wowe udahari hano hantu ni heza pe rero ntacyo nabashinja hari abantu bavuga ko bageze hano ubuzima bwabo bugahinduka aho bari bavuga ati hari amazu twakodeshaga byarahindutse imibereho uko turi gufata n'ukwagurishije amabati niyo turi kurya ariko ntashari tuzi uko bizagenda abo bantu bo hano barimo barahari natwe twari dufite amazu dukodesha kandi hari abo wenda mu by'ukuri hari abo bizagiraho ingaruka barahari pe si uvuga ko badahari kandi noneho wari usanzwe n'ubundi akora azakomeza akore uwari usanzwe atunzwe na ya mazu urumva azabaho gute nta ndimi nta mibereho ashobora kujya guhanga ubundi buzima ariko bikamunanira kujya kwiga gucuruza hari n'abantu n'abari bakuze abari bakuze se bazabaho gute icyo cyo rwose ni ikibazo twese tukibazaho ubu se wenda ko ari uko ntibasha guhaguruka cyangwa se afite umutware akagenda hari utamufite yari umupfakazi twende wenda n'ikimuga ariko atunzwe na ya nzu ubwo se umuntu azabaho gute icyo ni ikibazo ariko nyine nta kindi twari kubikoraho uhasigaye ni ukuzareba n'aha leta kuri ubu ngubu se nyuma yo kuba mufite amazu ukaba umwana na mwe mugerageza no gukora niki mwasaba abameze gutyo mukabasaba mwabasabira iki icyo twabasaba ni uko leta hari abantu bo kubona bashobora kuza wenda bakora nk'ibarura bakareba ko abantu batishoboye kandi barimo si ngombwa wenda twese ariko harimo abo ba leta yagasayidira harimo abashobora kuburara kumva sha bavuze n'iki kuburara bose baratunzwe n'iyo nzu avuga ati ukwezi nigushira bazana ibihumbi wenda 30 n'urugero ngo uramo agafuka k'umuceri agace k'umuceri ibihumbi 50 byaraje uriya amavuta ngo urimo gukara nishyuye n'akadebe gusa babigenza gute kandi adashoboye gukora hano hari abantu bamugaye benshi bahari hari n'abakecuru n'abasaza bahari nk'undi mu isoko hari umuntu wavuze ngo ariko ngo hari muri mudugudu wanyu ngo uherutse kuvuga ngo umukecuru n'umusaza mu nzara yiciyemo ntabwo mbizi kandi kuko sinabizi ntabwo nzi ubwo rero urumva wenda kuba batangiye kwibihiza biriwe na mubona iki cyakorwa icyakorwa ni uko wenda leta hari ikintu yabikoraho bakaza bakabarura aba bantu kubera n'ubwo twaje duturutse imihanda itandukanye ntabwo n'ibyiciro byari bihwanye haba mu cyiciro cya mbere wenda simbizi sindababarura hari abari mu cya kabiri n'abari mu cya gatatu hari abari bafite abana hari n'abatari bafite hari uwari ufite umugabo hari n'uwari umupfakazi kandi wenda yaranamugaye rero urumva aba bantu bose bakeneye ubufasha ya murakoze cyane cyangwa murakoze amakuru y'iminsi tukuguye igitumo mu rugo wari ubyiteguye none urumva umeze ute tumeze neza hanyuma twagira ngo tuganire witwa nde nitwa waserisi waserisi hanyuma se ubusanzwe twibwire muri rusange uri umunyeshuri ugenda umunyeshuri umukobwa Ndimbati kuko benshi bamuzi hari ikindi iyo ari gukina n'icyo ukunda cye
ndiri gukina mu ndi buryo yitwara buryo ashimisha abantu nawe se ubona wabishobora burjyana menshi ntabwo batekime kandi rori bamuha sinzi uko nabishobora kandi ari papa wawe ukagomba kuba harimo amaraso ntabwo babishobora njyewe nukina filime ubona uzakina he uzakina he rero ngewe ni ndarabiyo cyo kwishima tu kuko mu buzima busanzwe nkunda kwishima sinabwo nkunda kurakangera none mu buzima se wumva ari nk'iki nk'uwuhe mwuga uzakora ngewe mwuga nshya nkunda filmmaking urayikunda cyane ndumva uri mu mwanya mwiza nk'uwandimati rero ubwo se ntutekereza ko uzaba umukinnyi wa filime ibyo ntabwo njya mbitekerezaho nese nta muntu uratangira kukubwira ati wenda ngo ntabwo ukeneye udufashe ukeneye wenda nka rore nkingi zirahari nyine nagiye nyine aho wakinnye uri iki yakinnye ndi umwana mu rugo byaba bisanzwe ndakeka nkaho nakinanye na papa ukinana nawe byari bimeze bite nyine ntabwo twabonanaga cyane gusa ariko yabaga yikarumye nta n'ubwira gusa nyine bisaba bamwe arimo kufite kuraje nyine tu ushabuka nyine ibyo nabonye gusa ariko ni neza nyine tu ubona uzabishobora se cyangwa wese ucika intege reka nese ncika intege ntabwo gukina filime gukunda uretse ko wese utabikunda ubona atari akazi se nk'akandi kose se kagira aho kagukora naho kakugeza cyane hari benshi bitunze gusa buri wese ntabwo yisa ntabwo abantu bakunda kimwe ngiye ngo ndafilime kimwe ntabwo nkunda gukina filime none se ubu ngubu ufite n'imyaka ingana ufite imyaka cumi n'icyenda ufite sheri sheri ndamufite kwa mugize kare ubundi ugira sheri nyine ngo ujye muri sosiyete nk'abandi nyine wumve nyine ngo ufite sheri wowe kwishimisha nyine acaha nawe uca nyine muhamagara sheri ibite ni byiza mu makumyabiri meza nyine mugakumva nyine ni bisanzwe kamwe mu kugira sheri hari n'igitekerezo kuvuga ati ngewe tuzabana abana ubungubu sheri mfite ntabwo tuzabana